Uruzi ni rwo rupfu. Mbona yuko hagati yabo n'iryo rembo hari uruzi rudatinzwe, kandi urwo ruzi rwari rurerure cyane. Abo bagenzi barubonye barumirwa cyane, maze abo bari kumwe nabo barababwira bati: "Mutarwambuka ntitwabasha kugera kuri ririya rembo." Maze bababaza ko hari indi nzira ijya kuri ryo. Barabasubiza bati: "Iriho, ariko uhereye aho isi yabereyeho nta muntu wemerewe kuyicamo keretse babiri, Henoki na Eliya, kandi nta wundi uzabyemererwa kugeza ubwo impanda y'imperuka izavugira." Bumvise ibyo, abo bagenzi batangira gukuka umutima cyane cyane mu Kristo, barakebaguza ntibabona indi nzira yabakirisha urwo ruzi. Babaza ba bantu barabagirana yuko uburebure bw'amazi buhwanye hose. Barabasubiza ati: "Oya, ariko ntitubasha kubafasha muri ibyo, kuko kwizera Umwami nyir'ururembo kwanyu ariko kuri butume mubona aharehare cyangwa hagufi." Baramanuka baravogera, Mukristo atangira kurengerwa, atakira byiringira ati: "Ndengewe n'amazi maremare, ibigogo by'Imana n'umuraba wayo byose birandengeye." Byiringira ati: "Humura mwene data, nkikije ibirenge hasi kandi ni heza." Mukristo ati: "Inshuti yanjye, ingoyi z'urupfu zirangose, sinzabona igihugu cyuzuye amata n'ubuki." Uwo mwanya Mukristo yumva ageze mu mwijima w'icuraburindi, umutera ubwoba cyane, ntiyabasha kureba iyo ajya, kandi ubwenge bwe burazinduka, aba atakibasha kwibuka ibyo yabonaga mu nzira byamunezezaga bikamuhumuriza. Kandi yatakaga yuko abadayimoni n'abazimu babi bamubonekera bakamutera ubwoba. Nicyo cyatumye Byiringiro arushywa cyane no kugerageza kuramira mu Kristo ngo atarengerwa. Ubundi yarengerwaga rwose, maze hashira akanya akibiruka arembye, kandi Byiringiro akagerageza kumuhumuriza ati: "Mbonye rya rembo ririho abantu biteguye kutwakira." Maze Mukristo akamusubiza ati: "Ni wowe, ni wowe gusa bategereje, kuko ari wowe ujya wiringira uhereye aho twabonaniye." Undi ati: "Nawe nuko." Mukristo ati: "Iyo ntunganira Imana ntibihagurutse ngo intabare." Nyuma Byiringiro aramubwira ati: "Mwene data, wibagiwe rwose ya magambo yavuzwe ku banyabyaha ngo ntibabazwa mu ipfa ryabo, ahubwo imbaraga zabo zirakomera, ntibagira imibabaro nk'abandi, ntibaterwa n'ibyago nk'abandi. Aya makuba ugiriye muri aya mazi si ikimenyetso cy'uko Imana ikuretse, ahubwo ni ayo kukugerageza ngo wibuke ibyiza yajyaga igukorera n'imbabazi yakugiriraga, bitume umwisunga muri aya makuba." Maze Mukristo amara umwanya atekereza. Byiringira arongera aramubwira ati: "Humura, Yesu Kirisito aragukiza." Uwo mwanya Mukristo avuga ijwi rirenga ati: "Nongeye kumureba, kandi arambwiye ati: 'Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana.'" Bombi barakomera, wa mubisha wabo arajunjama, barinda bambuka. Uwo mwanya Mukristo abona ahashyitse ibirenge, ahasigaye h'urwo ruzi hagira amazi magufi, nuko barambuka.